Bite sha? Ya telefone umboneye itambuka. Ndetse telefone yawe ugira amaguru wa kigabo. Wimbwira nabi rwose, nayo mfite telefone sinzi umuntu uyimpaye kandi niwe duhuye rwose. Duhuye? Abonye we ngo wayishyira mu mufuka. Niko wa mugabo, bimeze bite? Ni sawa. Ko ari we duhuye koko, telefone yanjye ndayibuze. Nta telefone wampaye. None se ko ari we duhuye mu nzira, nta wundi duhuriye muri iyi nzira, wambwiye nimba ari telefone yanjye ntoreye koko? Ubundi se telefone yawe ugira amaguru. Nyine ni kwa kundi iyo umuntu ahiriye mu nzu apfunda imitwe aho abonye. Babarira nimba hari umuntu ubonye ayitoye rwose umfashe. Uri kunsakuriza ahubwo banayikwiye. None se wambwiye yabigiye koko ko duhuye mfite telefoni? Mu rukweto ntabwo iba yijyanye, nta n'iyo irimo. None se ndabigenza ute? Wambabare ko ndemera nguhereze n'ibiceri rwose, mbabarire. Ibiceri? Nta telefone mfite. Ako wa mugabo we, wambabariye koko ko basi mba simukadi nimuze umuntu uyitwaye. Simukadi nayo nafashe, nta ni simukadi natoye. Ese ubu ko ari we duhuye koko, ubu koko iyi nzira yose nza nta wundi muntu duhuye, wambabariye koko? Ntubabarira, hari iyo nafashe. Hako wa mugabo we, ureshya n'agasekuru gasekura tungurusumu, uri kumpemukira ngo bigende bite? Undi runo rugabo ruri kunuka rwarambye. None se nimba nkurangishije ni ngombwa ngo umbwire nabi? Nzaza nkubwira nabi nyine. Mbabarire dore. Mu masogisi ntayirimo kuko banayikwiye. Mbabarira, dore n'ibiceri gusa, dore. Reba nawe rwose, mbabarira wowe ukabyara we. Telefone bayikwibye none uri kurindagira. Ese ni kurindagira? Hako wa mugabo, kuki ukunda njye ndi kurindagira? Uri kurindagira nyine. Hako ariko reka nkubaze, wowe urushya na za nyundo bacurisha imbabura, urashaka kunsuzugura gutya? Wankubita njyewe? Njyewe wankubita? Ibeshye unkoreho icyo gikonye. Yewe data we, cyangwa Ibeshye. Yewe data, wowe wantwara iki wowe? Njyewe nakuvunira mu ivi. Njyewe wamvunira mu ivi? Ngamvuna none. Wa mugabo. Undi wa kigabo urangira. Wa mugabo wandetse njyewe. Wandetse. Namaza telefone hariyo natwaye. Nimba nkurangije ni ngombwa ngo ukubite. Ni ngombwa ngo nkubite. Nzaza nkukubitanye. Nisi ibintu ubu nkora njyewe nimba nkurangije ni ngombwa ngo umpindanye gutya. Nzaza nkurindanya gutya. Urampemukiye nyamara. Njyewe ariko reka nkubite. Kuko n'isekuru tungurusumu. Njyewe Undi wa kigabo uri kurwana nanjye wanshoboye. Uri kurwana nanjye wanshoboyera. Uzinda kuntwara telefone we no kunkubita njyewe. Ndagukubita. Si wankubita njyewe nubwo ndi umwana. Si wankubita. Okay. Nta kibazo. Ntambabarira. Ndakubabariye ntuzongere kunyiyemera hari. Ukwiyemera? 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 Kandi sha. Yewe ngo. Yewe ugiye ngo wankubita. Yewe ugiye ngo wankubita. Urumva? Ndagukubita. Yewe ugiye ngo wankubita. Nagukubita. Ntuzongere kunyiyemera. Reka noneho twumvikane. Reka noneho twumvikane. Reka twumvikane. Ngamba twumvikane. Ubabariye. Babara twumvikane rwose. Niwongera kunkubita ubwo niko ndakubabariye. Oya ntabwo nongera. Mbabarira rwose twumvikane. Ndakubabariye ntuzongere. Kandi uhite unanataha. Urankubise. Ndagukubise. Telefone uranankubise. Ndanagukubise wakira. Uretse uzabibona. Ndavuze ngo taha vuba. Uretse uzabibona. Ndavuze ngo taha. Umuntu azajya abura iby'iwe yibwe anakubitwe. Buretse nanjye nzagutega wasinze. Iyo wasinze ndabizi nta mbaraga uba ufite. Nta mbaraga mba mfite. Ubwo nzagukubita. Buretse. None ukuntu umvisha amenyo, amaraso, ukuntu umvisha amaraso. Noneho ndakuvishije nushatse genda ujye. Ntabwo birangiye ariko ninjye nawe. Genda.